Wasamye. Kana naho abahazi. Some of you are just evil. Nk'ubwo rero ngo bazi ngo nakubona wawegese ikintu cy'ikiragi Reka kiri aho. mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. God have mercy upon us. Ndimo ndamurajya. Reka nkubwire, urumva mwamwigiza abantu nkujyane Kicukiro. Nyobora, ndimo ndagana Kicukiro, ntago mpazi. Wayo nyine. Njyana gahoro. Umuntu bazajya bamuha n'ubufasha avuga ngo bamujyane gahoro kunegeka. Ikote ryanjye wari ukwiye gutakara. Reka yo mani, reka kugenda gake. Umuhanda ugenderamo n'ujya he? Igikondo cyangwa Kiremba? Ugiye kuko ushaka kujya Kicukiro. Ujya ahandi kuri mugezi ya mbere Gikondo. Utugera ku gahanda k'amabuye kari haruguru. Sawa, none wowe ndeka, nta kibazo, urakoze. Amureke. Urakoze, reka. Ngenda kuriya ni impumyi. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. God have mercy upon us. Nisize mu rugo. Ariko si abantu bose babaye Gute nshobora kuyobora umuntu agahita yirukanka kandi twari turi kumwe? Nari mufashe gutya, dufashe agati, agahita agenda. Nkahita mbona arimo arirukanka kandi yari yigize impumyi. Genda, ntabwo bino bintu ndimo ndabyumva. Si kuri ko nshaka bubaye ikimana. Ese urabona nasasa? Oya, njyewe ndi kwibaza, urumva ndimo ndibaza ukambaza ni gute? Si we twahuye, mva nkubwire, si we twahuye, si we twahuye. Telefone yanjye, mwana we, kanange nirukanke nawe. Sinabwo ari we duhemuka Jewe, yewe si umuhanda niza munyuramo jewe. Ntabwo duhe bagukurubana. Jewe navunitse se. Reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha Ntabwo power, nahuye ibaha nawe. imbaraga. God Yewe. have mercy upon us. Mpura nawe ndeba neza, nyitegereza, dore ndareba n'amaso abiri wambo, dore unansake, dore wambonye jewe wa mugabo wanyibeshye, reka nikomereze. Telefone yanjye.